Cura și Zenone. Cuci, cavuce, nu s-a navazut. Agacyayi watetse no mwaka ndateka agacyayi umugabo gutekera bica enda hano ahubwo icare tugira ibyo tuvuga ducara umbwiye ngo ndi nda gutekera ikibanza bicara ngandi ibyo tuvuga ikibukaga nema mvuze nabonye amatamu wagize amandazi ngahungira kamaze ikibazo cyo samajoro aya ngahe sikayuza ni ibintu byo kugira umuntu yisugira ngo Ino byo kugira ugahita ugira ko kanya bikaba birarangiye. He? Nuko se reka mvuze. Ngamajoro? Ha majoro yo buri gihe. Yesa utangira rega umbwire uramamagaye umugambire. Reka mubwire. Buri joro uraza ukagira ugahita ugira nyina ko kanya. Biriya se nubwize nyine. Ufite icyo kibazo. Nicyo cyatumye amatama ngararira byabindi bigura magana ngo nteka ntaguri umugabo ukizi nkuko uko umushwe ahubwo na ubugezaho kuzajya wiruka umushwe ahubwo na nuguri ni nkoko gusura n'umushwe cyo kugira cyewe nabanje kugira ngo ndi ka kazi ka kuvunaga wakoraga ntawe uhinduye none ubu nsagutya do aha baniriwe menahenwa munsi y'imodoka mfunga amavisi ngira gute aho ntahe urandura umujyi munsi y'imodoka na ka kazi wakoraga wirirwa urira hejuru ukaza unaniwe ibyo numva kunaniwe ubu ngubu usigaye mbona ugira uku ukanataha kare kurya ni kimwe maze Kuriya wanze guteka icyayi ntago nazanye imigati yuzuye hariya n'amasukari. Genda nawe yirye. Bora yo madamu. Reka ngusubize mu buryo bwiza. Bora nange ku kazi. Ku kazi ndagira. Uragira? Ku kazi ndagira. Ugira iki? Ndakora nyine nkavunika. Kora ukavunika se bihuriye he nibyo mbuhano mu rugo none ko mba nawe cyo mu rugo ariko mubwira kuba wahashye ibyo mvunikira se sibyo byo mu rugo nyine ndabizana ikindi kibazo ufite hari uburiri araraga biwanye ibiryo byari bihari biryaga ibyo tutumvikanaho nabigusubiriyemo incuro nyinshi kugira tukagira Nta mahoro yaba muri uru rugo. Iyi si dutuye noneho. Nta mahoro yaba muri uru rugo. Nese ikibazo kiri ko najya nkukubita, ko naragukoza ubushye, ko nikokora nkagera gute. Ibyo wakora byose gusubiriremo. Ikiriya gikorwa kidakunze. Aha data. Inka yanjye ndasubira iwacu Rwamagana. Umushambo rero nanjye nkoraho nshoboye. Ugira uti umushambo ukoraho ushoboye nkoraho nshoboye nanjye umwana w'umusinga akazi ndagiye nzakorwamo n'abashoboye uragiye nagiye ngaho ariko ne nanjye reka njye kwirebera shodiro ugiye kujya mu kazi sibyo simenzi ko ncuruza umuti murabizi ko ntacyo kurara dufite ku mugoroba ngomba kujya mu kazi nze kuza gusanga mwatetse amazi muyateke neza nimuyashirize urukunyumva mumaze n'iminsi mushyira umunyu mu gikoma ntimuzongere murukunyumva kandi nze gusanga mwakarabye nimushake mwikubishe situruwaye kugira ngo munoge neza sibyo niko urabona mama ataye umutwe Ata umutwe gute kandi agiye kuduhahira ngo twikubishe situwaya ndumiwe koko ngo amazi arashirira ngo mu gikoma bashyiramo n'umunyu we
karita singaragiye genda sha nange kandi kwiremeresha shuba diraso ndamusangira se nyuri mwe yo hepfo cyangwa nyure hako akakunda gutaramana kwa mama nyese kanyuri yo haguru itangazo itangazo naba bandi bafite amavi adakora ingingo zacitse intege turazirepara eh muri kunyumva hano dutanga imiti ibikora babandi batagira bimwe bigira tubaha imiti nuko bikagira munze mwumve babandi baba bananiwe no kugira no gutera akabariro tubahereza inyundo bakajya bako batera umusumari bigakomera muri kunyumva bakombana ntabakiriya ra ndi kuvuga buhora se mwese muragira bikagira bacangwa nago muri kunyumva ra ubu ngubu nago bari kunyumva hano mfitemo umuti utuma ibintu bigenda neza ndi no kuvumbura umuti wo kugira nuko rero ibintu bikajya bigenda neza rero muze mbafasha abantu bose bafite serivisi zidakora neza duhita tubigenza neza duhorana ni network ya indi ya wifi sha urabona ngo uranga ari ivumbura di ntabwo byitayeho ngiye kwirebera ikizungereza cyanjye shwa rero sinjye ndabona mugezeho wa mukobwa mwiza muri karitsiye hano ko nta bakiriya bahari hareka nze nigira imbere maze ndebe ko ndabona abakiriya nuko napfutse amatwi sera iryo jwi ndi kumva ko ari nk'irya shodirura asigacuruza imiti se mwo kabyamwe kare uwo ni shodirura urashize none Hano hari mu muti vura rwaga impande abantu bafite amafi adakora ndabunga. Amafi ahubwo arakora. Nisi urabona amapa nubwo yacitse nukubera ko nkanika. Kubera kuyikuba hasi imutse ya modoka do. Kumba amafi yawe ni mazima. Ako nubundi ndabizi neza ko amafi yawe ari mazima rata. Ubwo ahubwo ubwo ikintu tugiye gukora. Reka nkwereke. Sureba ubu turi uracyari keza shaho shwadi ndacyari keza uko mbona neza iki gikapusu ubukigura ngahera iki gikapu nakiguze ibicari turwasa byanjye ibicari 300 nese naba ari mindi miti haba ari mindi miti urumva nawe cyaneye utunuza ndatubaha batukagira utunuza noneho urumva ugiye rebo turi sasaba sibyo turakumburanya urabizi ariko ntacyo abana bari burarire gihari sibyo reka njye gushaka abakiriya umugore usekunda sibyo usoro nari mukumbuye yinshano kuri pe ndagukumbuye we ndagukumbuye umuti w'urukumbuzi se wo ntawe ugira ndagukumbuye wo nta muti w'urukumbuzi ugira se umuti w'urukumbuzi wo ntawe ngira nukuza nka kureba urumva gahunda ni icyo gihe sibyo urukumbuzi ngufite ku mugoroba urumva noneho kubera nk'inshuti yanjye ntabwo nabura akantu nkutamo urumva inshuti ariko ngo muganga nyine muganga shuwadira umuganga kuguha akantu ngiye kuguha akantu urumva uze kuza gusiga hahandi urumva turebe ko biza kugira turahura kakoze sibyo bukabitse hatagira ukakubona
Sibyo rero natuzye tuza guhura biragira sibyo. Sawa. Turi kumwe. Kajya gushaka bakiriya. Ariko kwaje kwaje. Ako si uravura koko? Ehe, biragira. Amasaha atatu. Kabisa kabisa. Ubundi ukaba wagiriye ukuri. Sawa turi kumwe. Uri uriya mugabo. Ubu yarebye. Habona nateye neza. Nanjye mwana w'umusirwa akazi nzamwereka ariko. Kuriya mugabo rwose. Bekwa kwa nyarambonye we. Njyewe nyirazajya arabona yajya nzana biriya byo kutangira. Umwana w'irwamagara ntabwo nabyihanganira reka reka. Bekwa kwa nyiranza uro. Kurushi wadisha uraho neza. Ufite gahinda. Cyane kwa kwanye cyane nije. Kazuka kuzura gahinda mushaka rindu. Cyane kwa kwanye cyane ni mukwiye. Urabesha. Ibintu ndabigira ni. Cyakunaniye. Ubundi sa ibyo. Kiri kugupfusha ubusa se umugore mwiza nkawe we. Ubwiza. Ubwiza bwa nyiranza nje se bikwakwanye rabubona. Nyiranza usukuna ni mukumbuye. Nese kuki wanyanze? Cyane. Wajya mbwira neza n'ikiye kibazo. Neza. Wajya mbwira ikibazo. Ndebe yitegereza. Ko ndi kubona mise neza kuteranye kushishe meze bite. Neza ndashishisha naguzi komerewe imbere. Ngimbere, imbere se hameze hate. Shashwa diwe nago bizi no kuri kwimana. Hi. Uriya nuzure babikwakwaye. Nuko mubona agenda nibipana habebeta. Ha, ntago se ntago bimeze ukuntu na. Abyagira nabyagira muntu. Kwa? None se kuri kumbwira ngo imbere ngo ntago zukuntu meze imbere bameze gute? Nize nukubona meze ukungu kunteranya ukungu. Urabeshya? Ehe, hano rero mfite umuti. Ufite umuti? Ehe. Mfite umuti utu tunini twontu haba abarwayi ba sida. Oya ni buri muzi. Cyabikwakwanye se cyane. Buretse gaturetse. Uwo muti? Ehe, umuti urabikora. Ku buryo amasaha atatu urumva shaba dere ubwo wabuzanya ya mitwe y'abantu nizere ko mwakoresheje igitanda gikomeye yabishobora yabishobora umva nuko ukozaho rikaka abuze se babikoze cyahe nanjye umugabo wanjye yari yaranze urumva nuko rero umva ubu ngubu basigaye gira bikagira akangaka urumva uzajya ugashyushya mu mbabura utetse ibiryo shwa diru nago zi niba udashaka kuko guko ngukoreza umuti nakasika wirangareho do ibyo umwe wiritse gatubiretse umwe ibi birashize ibi ubwo uri muzima hakwanye utamena amavuta n'imisi urabeshya uramubona agenda bebeta gutke urabeshya we akintu uriya mugabo tutongufite kuntu ufite umugabo w'ibogari nuko urubona ko uyu baratse gatongo umva rero uyu muti urumva uzajya uwubabura kumbabura urumva nurangiza ugategure mu ntuza mu cyumba cyanyu urumva ahantu umugabo atazakabona urumva wagashyira ku musego wagashyira ku musego ntabwo yakabona woya wafata wa musego ukagaseseka munsi y'umusego ariko ubwo nugiye gutuma banyirukana ntabwo bakwirukana wakino ujye umenya ubwenge nese kuri kugenda wifovota mu nzira ubwo biciyemo ntiwazangurira uza abagore maze kuvura urumva noneho akangaka urumva uzajya umucunga asinziye na ko wakababuye ubundi ugasigeho musige sigiye musige usigaho buhoro atabyumva sibyo akira sibyo urumva akangaka urumva ibi ntabwo numvishe ko wambwiye ngo ni ukubikoresha gute uzajya usigaho wakintu ariko ntukajye wigira impuhwe ngo ngirane uzajya usigaho musigeho sigaho uzajya usigaho musigaho nyine gutya uzajya usigaho wakintu cyane cyane wigiye gucya sibyo agahita akora kwa kundi agahita agira bikagira noneho akangaka urumva akangaka nawe uzajya ugasigaho uyu muti nuwungurisha oya nagwa nagenda utanyishije imiti kwishaka biba byampenze urabizi turi cyo wewe se kirama amafaranga umva reka nkubwire ahubwo reka nkubwire muri mugukope mugukope nagira abana se bararariye nacyo cyaguze umuceri nduze nkudahire cyaguze umuceri ntacyo ushoboye n'imigati irapakiye noneho urumva akangaka ko urumva uzajya ugafata urumva nomara kugafata urumva ujye ukagira ukagira ariko
ariko ngire ne saba ufata urumva urumva ugasekure mugasekuru urumva nurangiza ushyiremo utunuza twakugafuka ko ushyire mu bijyari bwo sibyo nzajya nari bigenje none urumva wowe urumva uzahita umbwira ko byagize urumva akira nakangaka kabi urumva nirikoma ugende ujye kuri jugunya mutsi urugwi wawe sibyo nta kintu nge mvurisha umuntu gore nagize ngisubize sibyo ubihishe urumva ugende ubundi bikozumwe ndaza kuzundahira kumuceri sibyo ibi bintu nibyo mbihabagwaye batsinda none se wowe ntago uriko kujya kwipimisha gure kuri muziba konze ko mugabo wawe agira yagira ngo inde mugabo nase mugabo umuntu wanjye warudiye manahere ndi gusakuza ndi kuvuga menshi nari mwitiranyije n'undi muntu navuye mu kanya kashize ahubwo tugende unyihere wa muceri sibyo tugende unyihere wa muceri nose kwa kwanya muraziranyira kwa kwanya wahese mugabo wawe niko yitwa waya nako munsi ndumvise sinari nubwambere ntiyumvise ka tugende uje kunyihera umuceri Nitwa Nicole, nitwa Nikita. Nitwa mama Nicole and Nikita. Mujya mukanda subscribe. Mukora share and comment. Watu bafite ni dagatsi. Turabakunda cyane. Ni byiza kuba tubafite muri inshuti zacu turabakunda. No gukora subscribe kuri Nicole and Nikita. Turabakunda cyane.